impunzi zifite ibibazo byinshi hano. Yes, mu kwezi kwa munane umuryango mugari w'abanyamurenge ku isi ku minsi 13 bibuka ubwicanyi bwakorewe abanyamurenge mu nkambi ya Gatumba. Hariho abanyarwanda hano, hariho abarundi, hariho. Mubanye mute nka umuyobozi wa community y'abanyamurenge hano, mubanye mute n'andi moko kugira ngo ibyabaye muri 2004 uyu munsi ntibibe byadushikira. Umuntu reka dufatire ku rugo rugero, umuntu ahambwa amadolari 4. Iyo ni breakfast y'igitondo kimwe. Akamubwira ngo ari yazatunga abana cyangwa se imutunge ukwezi kose. Yes, nshuti bavandimwe ba Sultan Online TV, reka tubahe ikaze ngo mufite umwanya mwiza wo kudukurikirana muri muzanyu, muri gahunda zanyu zitandukanye. Reka tubashimire cyane. Nkuko nabibabwiye, nanone ndacyari ku butaka bwa Uganda muri district ya Isingiro, ahari nkambi nini cyane nkuko nkomeje kubibutsa ya Nakivale ifite amateka akomeye. Niyo nkambi y'umunani ku isi nini ifite amateka menshi cyane. Mbibutse ko aba head of states b'ibihugu bitandukanye muri East Africa babaye muri no nkambi kuva mu myaka yo hambere. Yego, twasuye abantu batandukanye hano mu nkambi, haba ari abantu basenyewe vuba bafite ibibazo bitandukanye, nuko turaganira nabo tumenya ubuzima barimwo, ico bakwifuza, ndetse n'ubutumwa batanga kuri benera kivuga batuye ku isi hose. Bityo twifuje kuganira n'umuyobozi, umuyobozi ufite cyangwa se uyoboye community y'abanyamurenge hano mu nkambi ya Nakivale ngo tuganire. Reka tuganire byinshi murabimenya, ibibazo byimbitse biri mu buyobozi cyangwa se biri mu mibereho y'abantu batuye hano. Reka turaza kumenya amakuru ahagije cyane tubihawe n'umuyobozi. Reka tumusabe atwibwire tumenye uwo ari we n'umuyobozi wari we wo muri no nkambi. Hanyuma tuganire ibindi byo abo tuza kumurikira ari bo banyine nyirakivuruga cyangwa se rubanda babarizwa muri no nkambi, amakuru arenze ayo nshobora kumanza cyangwa se nawe yuzi turayakura mu buyobozi. Tuguhaye ikaze. Murakoze. Njye banita Musore Masomo John, akaba ndi umuyobozi wa mitualite y'abanyamurenge Nakivale. Urakoze John. Ubuyobozi ufite yego ni bwiza bwa mitualite y'abanyamurenge muri no nkambi ya Nakivale uyimazemo igihe kingana iki? Iyi nkambi nimazemo imyaka 7, uyu ni umwaka wa 7 ndi hano Nakivale. Aya ni byiza. Turi hano kugira ngo tuganire n'abantu bari hano tumenye ubuzima babayemo, ibibazo bafite, ibisubizo bafite. Hano mufite abantu bamaze igihe kirekire imyaka irenga 20 kugeza n'abantu bamaze amezi n'abantu bamaze iminsi mike bageze hano. Mu buyobozi mufite ukuntu mubakira n'uko mubafasha. Hano niki kijya imbere umuryango mugari w'abanyamurenge babarizwa hano? Nuko tuganirire ibibazo bafite bimaze gukemuka, ibyo mwari mufite mu buyobozi bimaze gukemuka, aho mubagejeje mubavuganira cyangwa se ico community ngari iri hano nk'ubuyobozi amakuru hari by the way, kuko abantu turimo tuba tukurikirana ntago hari abasanzwe hano ntiba nahazi. Ibibazo dufite ni byinshi. Impunzi zifite ibibazo byinshi hano muri rusange. Hari ibibazo by'ubuyobozi, hakaba n'ibibazo by'imibereho, hariyo miturire mibi n'imirire mibi. Ibyo ni ibibazo biri hano muri rusange. Reka tufate kimwe ku kindi. Kubyerekeranya ijambo rya mbere, reka twite ku mutekano ari watumye bata izabo bakaza kuba hano. Umutekano ku muntu mushasha ukicinjira muri no nkambi, process yo kumwakira bitwara igihe kingana iki, abafite iyihe insurance cyangwa se ubuhe navuga bwishingizi ko ntacari bube ageze mu maboko ya Nations Unies cyangwa se ku muntu ukicinjira hano nibiki umubako, ni gute yakirwa mu buryo bwa security cyangwa se n'imibereho na nyuma yaho, mbere ko dukora mu bibazo bafite mu mibereho ariko hari uburyo bwa security kuko ni bwatumye ahunga igihugu.
uburyo bwa sekirite y'umuntu navuga ko nta kibazo cy'umutekano mu kigari umutekano bawubura bakiri mu nzira ariko bageze hano bafite umutekano nicyo nabona ko hanyuma mu kumwakira baje ku process ikogwa ni yihe baje kuri office bigenda gute abaciye amana ari ukuntu muvuga ati hari newcomers bahari abantu bashasha bahari bikorwa gute uburyo bwo kwakirwa no gutonda kuri office umuntu yaje ari mushasha hari inzira ebyiri hari inzira yo kunyura harabakirwa kicambuka umupaka bunagana abo barakirwa bagakorerwa gahunda zose zo kwakirwa no gufotorwa bakaza bafite ibyangombwa hakaba nabandi baze bagahitira hano abahitiye hano biba ngombwa ko baje gutonda kuri office baratonda baba bari ku murongo wagerwaho bakagukorera ariko abari benshi bigasaba nyine gutonda bigatinda bikavuna abana kwirwa banditse kuzuba nizara ico gihe baba tarabakira hari ibyo baba habyibanze bifasha kurya wanatanda ko baje muri system bagatangira guhembwa nk'izindi mbunze ubundi system ya hano uhaga ubufasha ruko bakiriho utarakirwa nta bufasha ubufite ku muntu udafite abavandimwe cyangwa se shinge na rugero hano ababayeho gute hari ikigo kiba giteganijwe iyo wumva udafite umuvandimwe cyangwa hawa inshuti aho wahitira uje mu kigo aho bita ku kibati icyo gihe baragufasha barakuryamisha bakanakugaburira wumva ko ufite inshuti cyangwa umuvandimwe aho wahitira ugahitiraho bakagufasha ubundi buzima kugira ngo uzakirwe nawe ugegweho ufata ibyawe nuko barambamaze kumwakira kumutuzaho bigenda gute iyo umaze kwakirwa akurikirwaho gufotorwa bamara kugufotora bakaguha ibyangombwa bamaze kuguha ibyangombwa bakabatuza ugatuzwa ugahabwa ibikoresho ugahabwa na pariseri yawe yo kubaka ku makuru mfite nuko batuza ahantu bita Rubondo kure yaho abandi bantu bari kandi hari amoko atari bitari byiza cyane ko babana kuko baba bafite impungenge ko abantu badashobora kuzababera beza ugasanga ntago batuye aho hantu nko mu buyobozi icyo kibazo murakizi ese niba mukizi mwagikoze hiki nk'ubuyobozi bwa mitiwarite gutuza ntago bivuze ko batuza Rubondo gusa gutuza bigira periode bagira hagezweho ho gutuza ubwo bikurikiranye n'igihe waziye ahagezweho bari gutuza niho nabo bagutuza umuntu utagize umutekano noneho waye muke yaho ngaho atuzwa ari bafashwe iki nta hatari umutekano hano mu nkambi na Kivale hose hari umutekano ushobora kudasangaho inshuti n'abavandimwe bawe ariko naho uri hose abari umutekano reka tuganire gutya rero mu buryo bw'imibereho imibereho hariho ibija mu nda cyangwa se ibyo baronka byo kurya hakabaho amabyo by'ibyo bw'amashuri hakabaho ibiryo uburyo bw'irwariro niko nasanze hano muzita azabihindura agite ikiriro aho kurwarira ndashaka ngo izo sekite zitatu zitubwireho duhere mu mibereho kubona ibyo kurya kuko twamaze kumenya ko baguha ibikoresho byo kugutuza ese kurya bigenda gute kindi kirenjejeho ese umwana ushaka amashuri arayabona yagwara irwariro kubona izo services mu buryo bw'umuntu mushasha byo bigenda gute imibereho y'ibiryo bafite gramage batanga kuri buri wese n'usanzwe w'imyaka n'umushasha barangana higeze kubaho periyode yo kurushanwa wagira igihe bakagira igihe babamanura ariko nyuma baza kubiringaniza byose ubwo mwese mufata kimwe kandi ntabwo bihagije ariko kuko ari byo rusange murabifata
ibijyanye n'ishuri amashuri arahari amashuri arahari primaire irahari secondaire irahari ishuri irahari ushaka kwigarika akwiga biga free of charge cyangwa hari cyo bavusaba ngo namwe mwongere ngo ababyeyi hari ibindi basabwa ibyangombwa abana bigiyeho mu myaka yashize cyangwa uje umwanya umwana arageze muri wakomereza ubundi umwana uvuye muri Congo akoreshwa examen agakoreshwa ikizamini yagitsinda agakomeza yatsindwa barebera ku manota y'ibakamusubiza inyuma kandi bose ntawo dasubira inyuma bitewe na system kuva muri system y'igifaransa ukaje muri system y'icyongereza hafi bose bagenda batakaza amashuri abiri n'abatatu bagasubira inyuma imyanya itatu y'amashuri atakaza hanyuma mu buryo bwo kubitaro byo kubitaro igwariro rirahari usibye ko imivurira ariyo idashobotse mubona ari hebipfira ni ibanga ryabo ntiwamenya bipfira ni ukutita ku barwayi ni imiti mike na irwariro rito ritangana n'abantu ni iki nshobora kuvuga nje ku gite cyanjye nk'ahari imiti imiti kuko abaganga n'ibikoresho by'ibanze birahari ariko usanga imiti ariyo batabona muri estimation nkundira ngucemo gato muri estimation y'abantu batuye muri no nkambi hariho irwariro amarwariro sinzi plura uko irwariro nimba yego irwariro ubwo ifite capacity yo kwakira abantu bangana iki bikurikiranye n'abantu babarizwa muri no nkambi ni nk'abantu bangana iki babarizwa muri no nkambi irwariro burushaho kwakira cyangwa abantu bose muri rusange turebe noneho ni irwariro nimba ari zingahe zihari zifite capacity yo kwakira yo survive mbega irwariro dufite ni rimwe rimwe mu nkambi kuri map kuri Google barambwira ko hari abantu barenga 2,200 hano cyane birashoboka ariko irwariro ni rimwe usibye ko ndashobora guhamya umubare w'abantu bashobora kuba ryakira ariko bikurikiranye n'abantu uko bangana irwariro ni rito igihe indwara ari nishi cyane marariya igira igihe iba nishi hano iyo abaye nishi usanga igitanda kiriho babiri turi mu kwezi kwa munani mu kwezi kwa munani umuryango mugari w'abanyamurenge ku isi ku minsi 13 bibuka ubwicanyi bwakorewe abanyamurenge mu nkambi ya Gatumba nuko bavuga ko hari ukuntu bari babayeho babanye n'abapfurero n'abandi n'andi moko hariya ndetse bakavuga ko bari babanye neza nanone ibuye ngo ribonetse ntirigica ntiriba rikicishe isuka hano mwahunganye n'abo mwahunze urebye imibereho mubanye mute n'andi moko hariho ababembe hariho abapfurero hariho abakongomani hariho abanyarwanda hano hariho abarundi hariho mubanye mute nka umuyobozi wa community y'abanyamurenge hano mubanye mute n'andi moko kugira ngo ibyabaye muri 2004 uyu munsi ntibiye byadushikira imibereho yabo twahunze aribo bafurero n'ababembe ubundi hano imiturire yacu twagiye dusa n'abiha amazone bafite zone yabo natwe twagira zone yacu imibanire yo guturana ntabwo twegeranye ubwo bamwe batuye mu gace kabo abandi mu gace kabo ubundi buzima ntaho duhurira duhurira kuri ofisi twese ese nk'uwo batuje bakamutuza hafi y'uwo yahunze uravuze ati ntimubana ese waranga akajya kuba hari abene wabo cyangwa abana nabo ariko kubera ko bose bavuye muri teritori bose bavuye iwabo habaye kumvikana cyangwa bose nabo barashobewe kuko mwarahunganye mwese ubundi intambara turwana nabo ni kuri ofisi
niyo ntambara kandi itugaragaza ko ariwo twahunze nabo niko bagaragaza ko ari tubahunze bose niko bavuga niyo ntambara turwana yo magambo yaho ariko indi mibereho y'intambara zindi ntayo keretse nk'igihe cy'umupira abana ni bisanzwe intambara z'imipira amakipe yo yahuye bakarwana bibaho ariko ubundi buzima turabanye gutyo no kurebana nyine yingwe nuko ese hare nk'abantu izagira tukarwana ntago muzarwana nti muri wanyu iyo bibaye ngombwa kubona uwi wanyu harya mwahunze ukabona muri barya mwahunze umwana iwanyu mwakuranye mugahurira hano iho haramakese nk'ayo mugana mwakira mu buyobozi ati wona hunze namubonye ugasanga ba nubwo batarwana ugasanga bariko barabwirana amagambo intambara y'amagambo atari nziza eh wowe wahunze umubonye ntacuye kumukora umurebeshe amaso kuko ntumurega uramurega hehe nawe aravuga ko ari we yahunze mukareba na gutyo ugakomeza mutaka mwese ngo ndore wahunze bampushije nawe nti niwe nahunze niwe bampushije nubwo nibwo buzima reka tuse nabagana ku bibazo biri hano hariho ikibazo cy'imibereho imibereho baravuga ko buri muntu yemerewe umutwaro umwe n'ibihumbi bitatu ubwo kubatabyumva ni 13,000 z'amagande bingana n'amafaranga nienda nka 300 y'amanyakenya cyangwa nk'amadorari 3 akeka amadorari 3 n'amasenti aho ngaho n'amadorari 4 umuntu reka dufatire kuri urwo rugero umuntu ahambwa amadorari 4 iyo ni breakfast y'igitondo kimwe akamubwira ngo ari yazatunga abana cyangwa se imutunge ukwezi kose ibyo bibazo biri mu mpunzi barabimbwiye rero nk'ubuyobozi nyuma yo gutangarizwa gutyo bambwiye ko umuntu agishika bamuha ibigori ibiro 15 ngo ameza abiri cyangwa atatu ugaca bakamushyira kuri ayo mafaranga ko adahagije nk'ubuyobozi mwakoze iki mwabwiye iki abo mukorana muri leta cyangwa se muri bana batuza impunzi kuko nabo mu buryo bwo decentraliza navuga kwegera mu buryo bwa administration nanone barabifashisha nk'abakuru bama community hari cyo mwabavuganiye iyo kezi ko ari amafaranga sinzi yagura kiro cy'inyama ayo mafaranga ni kiro n'inyanya z'igihumbi umushahara w'ukwezi kwa burashize hari cyo mwabafashije hari cyo mwabafashije nk'abayobozi kugira ngo ayo mafaranga ararenze cyangwa nisezererwa bashize mu buryo bw'ikinyabufura icyo ni ikibazo turakivuga kenshi ariko buri gihe kuko batembera mu mazone babaza ibibazo turagitaka ariko ntiturabona igisubizo cyacu hanyuma hari office ya OPM mu magambo magufi ariyo Office of the Prime Minister hari uburyo HCR hakaba na leta abo bantu bose barashobora kuba bazi ico kibazo ciyo mibereho ko idahagije ni bose barakize busi ibyo ko OPM ivuga ko atari cyabo ni cya UN ni ifite kongera kuko ni ifite ubwo bushobozi nk'ubuyobozi ndakeka ko mubona na muja mu ma mutualite hamwe n'abafurero n'ababembe n'abandi bose n'abarundi batuye hano hari icyo mwakivuzeho mu buryo buri rusange bwa guse nk'inkambi yose turakivuga turakiganiraho ariko nuko tutakibonera igisubizo hari intambwe mushobora kuba mwarafashe yo kwandikira UN Geneve ngo mubibwire ikibazo cy'impunzi za hano icyo ni ikibazo cya mbere icya kabiri ni inkambi gusa na Kivale cyangwa inkambi zose zo muri kino gihugu niko zihembwa iki kibazo cy'umutwaro na bitatu nicyo mu rwego rw'igihugu inkambi zose ziri mu gihugu cya Uganda niyo zakira niyo bahembwa UN inkuru ntayo turandikira hano hariho ikindi kibazo cy'amazi bafata amazi avuye muri lake navuga county government ya hano ya district icyo kibazo kiri no mu bataka abataka ku batabyumva ni abasangwa ba hano cyangwa kiri gusa mu mpunzi ikibazo cy'amazi ni rusange no mu bataka n'abataka bari muri zone y'impunzi nabo baragifite ni rusange muri akise yitwa ya UN y'impunzi
usohotse inkambi kuri territory z'abanyagihugu bafite amazi mazi. Usohotse hanze ubwo n'ubuzima bwabo ntitwabumenya cyane. Ntituzi ibibazo byabo ugiye kwivuga waburengereye. Ariko twe ubuzima bwacu bw'impunzi niho tureba. Ni ikibazo rusange kuri zone yose y'impunzi ya Nakivale. Nuko uri mu buyobozi reka unyihangane ndakubaza ibibazo by'abandi urangaje. Hari amakuru avuga ko mu myaka iri imbere ko bazabakura hano aho bari barabahaye babaha amashitingi ngo muhature. Ubu mwahakoze umujyi, hariho ibikorwa by'amajambere byinshi bitandukanye, ariko bakagiye kuvuga ati hano hagiye kuba council, city council ya hano, ati mwebwe babimurira handi ariho muja kuba. Ibyo bintu nk'ubuyobozi mwarayumvishije? Nimwe mwarayumvishije mwabivuzeho iki n'iki muri ko mubikoraho? Ayo makuru turayumva, tuyumva gutyo, ariko ntacu barabitubaza, nta n'icyo barabitugendeshaho inama cyangwa ngo babitumenyeshe kuko bihari, ariko biravugwa. Hari abantu bubatse amazu meza, mufite ibikorwa by'iterambere, ubwo mwiteguye kuzayasiga mukagenda cyangwa muzasenya mujye kubaka iyo, iho bizagenda gute? Ubwo tuzabimenya, tuzabyakira uko bizoza. Icyo gihe niho tuzamenya uko tubyitwaramo, uko bazobi kubazo bizana n'icyo gihe tuzamenya ibisubizo byacu. Kuko niba bibaye ntituzi uko bizoba mu buhe buryo. Niba bazotugaruriza ayacu aho tuye warubatse warakoze ibikorwa byiza, cyangwa nimba bazotwirukana, ubwo ntitubizi niba bizaba cyangwa bitazaba. Hano mu rwego rw'abanyamurenge hano uyoboye, ubona bumva gute mu buryo bwo gukorera hamwe ngo musangire ikibazo nk'uko musangiye amaraso n'akarere? Ubona abantu bumva gute iki kwaca mituwalite, kuko n'abantu duhunze tuvuye muri area zitandukanye zitabaga mu mituwalite, habaga shefu umwe gusa mu karere, iho ubona bumva gute ubuyobozi bwa mituwalite? Hano mu buryo bwo kuba kuganduka hano mu busanzwe ubumwe bwa mitwalite bwakoraga neza nk'ibisanzwe mu myaka ishize. Ariko muri iyi minsi, mu myaka umwaka ushize n'uyu turimo, ubwo bumwe ntabwo bukora neza. Ubona ari ikibazo cy'imyumvire mibi ya rusange y'ubwoko bwacu biriho kimwe n'ahandi n'ahandi. Ibintu bigenda byandukira nk'uko byabaye ahandi, bugacya bikandukira bikaza aha. Nuko nuko bimeze. Uyu mugwa musa n'abahagarariye urimo amakanisa arenga 80 muri fellowship ya Newborn, hanyuma ay'abanyamurenge uyoboye ararenga 32 amaze kwandikwa, ngo haranda akiri mu mazu atarasohoka, hakaba n'andi akiri mu mishinga aravuka. Kuri mwebwe mubona ari uburyo bwiza bwo kuyobora abantu kuri Kristo, cyangwa mubona ahubwo naho harimo amacakubiri atuma no mu buryo bwa community no kugira ngo abantu bagire imyumvire imwe bibagora? Ibyo ntibikorwa mu buryo bw'imibereho, imibereho njye niko mbyumva, uko mbibona. Uko amatorero avuka no gushaka imibereho avuka ari ukugira ngo babone uko babaho. Amatorero ntabwo abaho, ntabwo acika nko kubwima ashaka kubiri aya sicyo. Babyara amatorero kugira ngo babyare bashake indi zira y'imibereho. Hari ukuntu se ubaye pasiteri, hari umushahara UN imwongerera, ya mutwara umwe n'ibihumbi 3 biriyongera, amafaranga avahe nimba atari muri UN? Ubwo ni ubuzima privé, ntabwo bihuye na UN. Na niba rwiyemeza mirimo aba yishakiye akazi. Hanyuma media ni ikintu kinini, nimwe mu ntwaro zirimo zirwanishwa n'isi. Baratubwiye ngo corona ntawayibonye n'amaso, badufungira mu mazu turabyemera. Media ni imbaraga. Niki wakwifuza nk'umuyobozi wa community y'abanyamurenge hano ko UN cyangwa se Nations Unies yakwikubita gashe, sibyo, ikabatuza nk'uko yari batuje mu myaka yashize? Niki wakwifuza ko bakosora?
cyaba cyiza kugira ngo ubuzima bube bwiza bakosora ibintu nka bitatu by'ibanze bishobora gutanga ubuzima bwiza. Ikintu cya mbere numva bakosora babaye babishoboye bagize neza ni ukongera ibiryo cyangwa amafaranga. Icya kabiri bagatanga amazi kuko ni ikibazo kinini hano kuri uyu musozi wacu. Icya gatatu bagahindura imibereho imivurire. Ibyo bintu bitatu by'ibanze babikoze ubuzima bwahinduka. Ubuzima bushobora kuba bwiza ku mpunzi ibindi bikazikora. Okay, hari amakuru mfite ko hari inzu washaka kubaka hano muri ino nkambi muri ya parcelle baguhaye ariko muri ofisi ya OPM no kwa makamanda tugasanga ntago bakwemereye ko iyo nzu yubaka. No kubera iki? Ubundi ntawe babuza kubaka. Byabayeho hari umuyobozi umwe wabayeho ashaka kubibuza ariko abandi ntibabibuza kandi yarahinduwe. Icyo batemera ni ukubakisha amatafari atwitse burike kwite. Niyo banga. Impamvu ni zabo kuko bashaka ibintu birambye. Ibisobanuro bihagize ntibabitanga. Iyo upimye kubikora gusa barakubwira ngo ibintu byemewe. Nyuma yaho nta bindi bisobanuro. Bityo inzu y'inzozi zawe ingana n'ubushobozi ufite ntabwo ari buri nzu wapfa kubaka hano. Wayubaka ntacyo bavuga. Kuba ari rukarakara. Ipfa kuba ari rukarakara. Washaka gushyiraho etaje bayemera nubwo yaba ari rukarakara batitaye ku zindi. Iyo ifite se bakoze sekirite yayo waye bayikora. Wayikora ntacyo ba. Ndizera ko ntacyo bakubangamiraho. Washoboye kubikora ariko ifite sekirite nyine. Kitazateza ibibazo. Reka nkibariza gutya uri guyemeza mirimo. Ntago mbizi by information nuko nabibonye. Guyemeza mirimo uri hano mu nkambi niki kimupriva niki atageraho nika takora kubera ko afite status yo kuba impunzi hano mu nkambi. Ubundi hano mu nkambi na Kivale cyangwa se mu gihugu cya Uganda ntacyo bahagarika kubwenge bwawe n'ubushobozi bwawe. Urakora uko ushoboye n'ubushobozi bwawe n'umutungo wawe urawukoresha neza umutekano uba ufite kandi bakakureka. Ubushuro license ntari zo mukata zo gutanga taxi. Taxi ziratangwa nkeya. Mbega taxi itangwa rimwe mu mwaka. Hano hariho abasore benshi mufite urubyiruko rwinshi bambwira ko bashaka imibereho hanze y'inkambi. Iyo bagiye hari ibibazo mukunda kwakira bafunzwe ati kubera impunzi ntiyemerewe gukora akazi nta permit yo gukora akazi cyangwa se ngo bafungwe ibindi kubera ko ari impunzi zarenze border yazo. Hari ibibazo nk'ibyo mukunda kwakira hano mu nkambi? Ibyo nibyo bibazo tugira byinshi. Ibyo bibazo byarabaye muri iyi myaka mbere ya corona cyane byabaye nta byahoragaho. Byabaye kuva cya gihe cy'imibanire yari mibi y'u Rwanda na Bugande. Bitewe n'amasura yacu kuko agaragara kimwe n'ay'Abanyarwanda n'imvugo ari imwe ubwo abantu bacu bakababona nk'aho ku mugezi wa nabo akabaprofita bita yuko ari Abanyarwanda. Ayo makato barayakiriye barafunzwe baratotejwe muri cya gihe cyane. Ariko ubu biraduhotse. Ubu ntayo twakira. Okay, reka tugushimire cyane ku bisobanuro bisa n'ibiranga abantu bawe uko babayeho hano n'uko bimeze. Nuko na Kivale yamenyereye nk'igicumbi cy'umwuka amahudu madasohoka ariko
hari n'igihe ko amatorero avuka ubu ngubu ni 33 nangahe ariko harandakire ku mpapuro n'andakire mu nzu azasoka nayo tuzayabona no reka tugushimire chairman cyangwa se nyemerera nkwite president wa mutualité reka tugushimire hanyuma reka dusana bagana ku musozo wa kino kiganiro ntangira ubutumwa ku bantu uyoboye hano mufite imyumvire itandukanye ugasanga mupfuye utuntu tumwataka gombye gupfa mufite byinshi muhuriyeho bizima ariko mugapfa utuntu tuta mutonavuga no mubandi ha numwantangireho ubutumwa mufite ibazo bya UN by'ubuhunzi ariko ugasanga utundi tubazo mufite turentano tudafite icyo tumaze ayo ubutumwa no kwifuriza abantu kugira ubumwe kuva mu maca kubiri andafite icashingiyeho andafite inyungu kandi dusangiye ikibazo kimubwoko nuko buri wese yakuyumvise yuko agomba kumvikana na mugenzi we bagasenyera ku mugozi umwe bagaharanira amahoro okay reka tugushimira ariko mbere ko tuva kuri kamera reka nkubaza akabazo kamwe iyo muri office hariya muri UN muvuga ko mwahunze ku rugero bariya banzi banyu babanzi nabo bakavuga ngo ni mwebwe bahunze buri cyo mugasaba igihugu ca gatatu kibaho ubundi buhungiro kizana bemera no kubona ubwene gihugu ese ibo mubona babibona gute iyo batwaye muri ico gihugu nanone mwavuyiriye muri abanzi hano muhungiye hamwe babatwaye mu gihugu kimwe icyo ntaga ari kibazo kibacanga cyeje bazaga batse bano bantu bavuyiriye abarwanye hano barabana tubatwayiriya tibage ko twanduzo ntambara za biriya ibo mubona bifata gute niba UN ko muvuga mu cyo kwara abanzi ai cyo gisubizo nibo bakizi ne uko bifata ko batabitubwira bafite uko bifata ariko nje numva yuko babifata koko bize mutekano wabona amategeko yabo aho bagushira hose bafite kukuyobora bagutegetse uzanye umutwe baguhanisha amategeko yabo y'igihugu ya leta Prezida reka tugushimire naho butaha nitwongera kubasura tuzosanga amaca kubiri cyangwa se kutumvikana guhari kwararangiye ndetse nibyo wifuza Imana izayifashamo ndetse na government ya Uganda ndetse na United Nations kwisi yose Geneve bafashakira amazi irwariro bazongere nimba irwariro koko hanyuma babanabongerere n'uburyo bw'imibereho ariko nyemerera nubwo nsa kubaza gutya niki cyabayeho nimwe mwage kuvuga ngo babaha amafaranga ibiryo byabaye byinshi cyangwa niki cyabayeho ngo bamuve mu bigori mwisange mu buryo bw'amafaranga iyo ni byakozwe ni kubgwaho ni imibare yabo ya tuvuga kari ya sere ni imibare yabo yabiteye ntabwo ari ubusabe bwacu ariko yabakoresheje mwebwe nk'abayobozi b'imiryango ngo mugende muyumvishe imiryango migari muyoboye yabiko cyangwa mwage guhembwa baravuga ati byahinduze baje kubikora bakoze amasensibilisation bagenda bigisha baganiriza abantu babasaba babamenyesha babasaba ico bumva cyabafasha ariko ibyavuzwe sibyo ba ariko bakoze ibyabo nyine byavuye mu mubare wabo ntabwo ari ubusabe bw'impunzi Reka dusana bagana ku musozo reka mbashimire mu mfasha umwanya mwiza nk'uyo kudukurikirana muri mu bihugu bitandukanye mu turere dutandukanye harababaye impunzi gihe kirekire kuri none bakaba barabonye izindi passports ubu ngubu baravuga ati ubwo buzima uvuga nge nabo bayemo harabantu babaye hano babaye mu nkambi zitandukanye ariko kuri ubu bikaba byararangira reka namwe tubabwire ngo ibibazo mufite ni rusange ariko kandi zarangira yesere hanyuma tunabashimira kuba dukurikiranye barahatandukanye bityo tuzakomeza tuba muri kire ibibazo biri mu nkambi hari na kivari ndakeka ko 90